yarahiwe kuko imigozi yarafite mu mufuka nta kime cyari kiriho ariko mu gishanga hari harimo urume kuko ni kumasa kubona urenganwa hejuru y'ibyawe nakarengane rwose gakabije ndetse cyo twifuza rero nuko badurekurira abantu bacu kuko uyu muntu yaratuzengereye uyu ni wo murimo wa makaniye Pierre Claveri utuye mu mudugudu wa Mbati mu kagari ka Mbati uhinzemo imyumbati ukaba ari ihungitsemo n'imigozi y'ibijumba muri raporo yakozwe n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu wa Mbati ndetse ikanemezwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mbati Uwiragiye Jeannette tariki 9 z'ukwa 8 2024 yagaragazaga ko uyu mushumba witwa Ruhamyankaka Matias yafatiwe mu murima wa Karaveri umaze kwahira imigozi yuzuye umufuka ariko akarwanya umusaza ariyo cyatumye atabaza ndetse n'ubuyobozi bukaza bugasanga uyu mufuka w'imigozi wari wamaze kwahirwa Iyi raporo BTN TV ifitiye kopi igaragaza ko imigende itatu ubwo bisobanuye ko ari imirimo itatu ariyo yahiwe n'uyu mushumba none kuri ubu ibijumba bitewe n'uko imigozi yabyo yamaze kwahirwa byo ibyasigaye byaboreye mu butaka abo muri uyu muryango igituma bahuruza bagatabaza bavuga ko uyu mpakaniye Pierre Claveri yaje kujya kwiyambaza ubuyobozi biturutse kuri raporo yakozwe n'ubuyobozi bw'umudugudu ndetse n'akagari aho kugira ngo ubuyobozi bwo hejuru bumwumve bukamufata bukamufunga ndetse n'umuhungu we n'umuturanyi watabaye twagize ikibazo cy'uko duhinga bakaza bakahira imigozi yacu Muzehere abonye ikibazo cy'imigozi bamumariye imigozi wa mbere barawahira wa kabiri barawahira wa gatatu aragendajyamo agiyemo amusanga musakende nyiri nka yitwa Mariza ubwo rero icyo gihe Muzehere aje amusanzemo ni umugabo murusha intege undi we ni umusaza ubwo rero yabonye amurushije intege ahita atabaza avuza induru cyane Muzehe abaturage dere ngaba baratabaye bamaze gutabara ntawamukubise ntawamuriye urwara icyo gihe byaratwara baragiye baramwandikiye ikayi irahenda nayibereka ikayi bamaze kuyandika ajya kuyitezaho kashi agira ngo azaregere imigozi ye bahita bagenda baramufata baramufunga ibi nibyo bahero bavuga ko ibara karengane ndenga kamere usibye bivugwa nabo mu muryango wa makaniye binashimangirwa n'abaturanyi bavuga ko uyu mushumba wa Mariza ibi byo kwahirira imigozi y'abaturage ndetse n'indi myaka yabigize umuco bagasaba ko ibi byakagombye guhagarara naho Mariza yaba adafite aho yororera akaba yakura inka mu baturage rwagati ibi bijumba kumera gutya n'ukubera imigozi barayiciye nyuma yo kuyica kuyahira byahise byuma kuko n'ubu ngubu ufashe muri imigozi y'indira hangaha ukayikura asanga ibijumba byayo iyo bataciyeho imigozi wasanga ari bizima mubanze mu nimba hari ubuvugizi bushoboka mwanze muduha abavandimwe ubundi indi mibare yoyo byanze bikunze izakurikiranwa nyuma ariko icyo dukeneye cyane kuruta ibindi ni abavandimwe ariko bidakuweho yuko naka gasuzuguro k'umuntu uza kwiyongoza akorora nta bushobozi afite bwo kororera muri karitsiye akifashisha abakozi yamara kwifashisha abakozi bikarangira aho nimo bangiriza rubanda cyo twifuza rero nuko badurekurira abantu bacu kuko uyu muntu yaratuzengereye nkanje ngiyewe ku ruhare rwanjye turaturanye cyane turaturanye tugabana isambu ariko uyu muntu ahora atoteza abantu yoroye inka enye ntagira urubingo ntagira umurima w'urubingo ntagira iki ntahaba nibore natwe tuba duhari dukurikirana ibyacu uko biteye ntahaba ugafata abakozi ukabasiga ku isambu niba buri cyo bahira nyine bazajya mu baturage kwiyaranja kugira ngo bashake ibyo bagaburira zanka ntabwo twabyakiriye neza kuko habonetsemo akarengane turifuza yuko mwadufasha mukaduha abantu bacu kuko bararenganye akarengane gateye yuko basanze umuntu arimo yahira imigozi bagatabaza barangiza abayobozi bari bahari bagakemura urubanza hanyuma twebwe tukisanga tubona abantu babatwaye kifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere buvuga kuri iki kibazo bushimangira ko ngicyaba yari cyacyo cyuko uyu musaza yakubise uyu mushumba akaba ari cyo akurikiranwe cyacyo cyo gukubita no gukomeretsa uyu Claveri kibazo cyuko ari abajya ngo bamwoneshereza bakamwahirira imigozi rero aza gukubira kuri icyo kintu bituma we na Rubanguka Francois na Dusabe Yezu Siliveri bafatiye uriya Matias baramukubita amaze kumukubita rero biba ngombwa yuko
bakurikiranwa ku kibazo cyo gukurugomo ku cyacyo gukubita no gukomereka. Uyu ni umuyobozi wa karere ka Kamonyi wungirije. Twifuje kumenya icyatumye Mariza afata abashumba bakabashora mu mirima y'abaturage kugira ngo baze kwahira iyi migozi y'ibijumba ingarande eshatu. Ku murongo wa telefone Mariza aterana amagambo n'umukuru w'umudugudu avuga ko umushumba watayahiye mu gihe umukuru w'umudugudu wanakoze iyi raporo n'akagari kakayisinyaho we abimushinja. Ariko uwo munsi uremeye ko yari afite imigozi nyine yaravuye kwa reba bamufatira hano. Eh, we ni kubisobanura? Ntago nge mbyemeza ariko Makanyi yamamagaye ku isaha ya saa cyenda ari hamufatiye ariho na 40 ari hamufatiye. Ruhamya nkaka umushumba wa Mariza ahakana katafatiwe muri uyu murima ariho yahiye umufuka wuzuye imigozi y'ibijumba ngahubwo yaravuye kuyahira mu gishanga. Ku cyifuzo cye niha yaravuga ko yakagombye guhabwa amafaranga 400,000 nk'indishyi ngo ubundi abafunzwe akaba yareka bagafungurwa. 11 na saa 12 agata aho ngaho mu rukerera. Ntabwo ari kukiri ijoro nazinditse kubera ubwatsi bwabuze kandi bujya muri n'amata kugira ngo mbanyize amata kuri niyo uyashaka hakiri kare. Kibuzo cyanjye ngiye baranjahaje njya kwivuza kandi iyi saha ndacyari kwivuza bampa amafaranga yo kwivuza aho bamvuze hamwe n'idishya kabore igihe maze iminsi nicaye nk'400,000 kuko nabone bane bankuza ari bane. Ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ashimangira ko uyu mushumba wa Mariza yafatiwe muri izi ngarande eshatu ashinjwamo kwahira imigozi y'ibijumba. Umudugudu yampamagaye antabaza ambwira ko Makanyi amutabaje kuko ari njye wari uri hafi arambwira ati jyewe ndebe. Jyewe nageze aha ngaha saa 12 uyu musaza namusanganye umufuka w'imigozi barimo hano ahangaha yahi arangije arambwira ngo haraho yabukuye tujya kuri tere dusanga nta hantu hahiye. Icyifuzo cy'abaturage bavuga ko abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bareka gukorera mu kwaha byaba ngombwa ubuyobozi bwite bwa leta bukamanuka bukajya kuri tere kureba uko ikibazo kimeze ngo naho ubundi gufunga uyu musaza Claveri n'aba baturage babiri babifata nko kurenganywa kandi ubuyobozi bubigizemo uruhare bagasaba ko aka karengane kacika burundu. PTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi papi. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Ngoma mu murenge wa Karembo ho mu kagari ka Kaziba baravuga ko bifotoje kugira ngo bahabwe ikarita ndangamuntu ku biro by'umurenge wa Karembo ariko ngo imyaka ibiri yose irashize ngo ku buryo bamwe muri aba byababujije kwitorera umukandida perezida akubwiye ikibazo cyo kutagira indangamuntu. Ikibazo cy'irangamuntu ku bana bifotoje ndamufite umwe nuri ubwo umwana yifotoje umwaka ushize ategereza irangamuntu arayihe ajyayo kwibutsa irangamuntu arayibura asubira yongera nyaka amafaranga ajya kwifotoza bwa kabiri none arinze bigera no magingo atabona irangamuntu ejo ndera ziko zatora mu bandi ntiyatoye kubwira irangamuntu. Bagakomeza bavuga ko iki kibazo kibabangamiye kuko ngo gahunda zose za leta zihabwa ufite ikarita ndangamuntu zirimo gahunda ya Girinka Munyarwanda ubwisungane mu kwivuza ndetse na serivisi za banki by'umwihariko ariko umunyarwanda wese akaba agomba kugira ikimuranga. Ejo bundi ajya gusura umuntu ibugesera amaze kugerayo biba ngombwa akarwarirayo arwaye bansaba inomero z'irangamuntu ngo bamuvure ntiyavurwa kubera irangamuntu bahise bamutegereza kujya mu buvuzi. Iki ni ikibazo gikomeye ku irangamuntu kuri abo bana ni mu mwaka wa kabiri atabona irangamuntu. Izi imbogamizi zihari se ubu yagira akantu kamusohokera adafite irangamuntu yakibaruza se gute ahubwo nta kintu na kimwe cyamubarurwaho ni ukumubona gutya ntaharangamuntu afite nta kindi ntiyakora urugendo ruhagije ntiyajya kwa muganga ku kibungo udafite irangamuntu ntabwo winjiramo ujye muri uyu muntu ntibishoboka agarukira inyuma y'umuryango. Twifotoje mu kwezi kwa gatandatu ariko kutubwira ngo amarangamuntu yari itazakora ategereza turabura twajya kuhadusanga atarasohoka ubundi ni nk'amezi nk'abiri zigahita ziza hejuru ntabwo twagira urugendo ngo tugende nta ndangamuntu dufite. Ubwo itangazamakuru ryacu ryamaraga kumva ikibazo cy'abaturage ku murongo wa telefoni twahise tuvugana n'umukozi w'akarere ka Ngoma ushinzwe ubukungu n'iterambere Bwana Siriyake Mapambano Nyirinkindi yatumugeza ikibazo cy'abaturage maze tunamubaza icyo biteguye kubafasha. Yadutangarije ko agiye kubikurikirana kugira ngo bikemuke. Reka dukurikirane kabisa
Asante. Ubusanzwe umunyarwanda wese ugejeje imyaka 16 y'ubukure leta imusaba kuzuza ibisabwa kugira ngo ahabwe ikimuranga ariyo karita ndangamuntu mu rwego rw'umutekano wa buri muntu. By'umwihariko ariko serivisi nyinshi zigenerwa abaturage muri rusange zikaba zishingira ku irangamuntu, ari nayo mpamvu aba baturage basaba ko izi ndangamuntu zabo zakihutishwa kuko ngo biri kubagira ingaruka zikomeye. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda.